Aha ni Kagasa aho Abahinde bari kubaka uruganda, itiyo barayiciye, ntabwo twabasha kubona amazi Kagasa. Ubwo WASAC ababishinzwe baturwanaho bagasana iyi tiyo, murahabona ni Kagasa ku ruganda aho Abahinde bari kubaka uruganda, ni hepfo gato y'umudugudu wa Riverside. Ku bw'ibi ngibi byose, nk'uko mubyibonera, abaturage bararira yo kwarika, ariko ikibazo baracyerekeza kuri aba Bahinde bubatse uru ruganda. Aba Bahinde byatangiye ngo bubaka uru ruganda, ariko ngo baza gukomeretsa amatiyo yasupplyingaga amazi mu nkengero z'imbibi zabo, aho baje kwisanga bakomye rutenderi ibyo bakoze nk'ibikomeye cyane, baza gusanga batangiye gushwanyaguza amatiyo mu bintu batari bazi. Abaturage bararira yo kwarika, barasaba ubuvugizi ndetse barasaba inzego zo hejuru ko zabakiranura n'aba baturage n'aba Bahinde. Mu by'ukuri ngo niyo bagerageje gukomanga kuri abo Bahinde ngo babasabe ubufasha bwo kuba aya mazi babakurikiranira ibijyanye na REG kugira ngo aya mazi abe yahabwa umuyoboro muzima, ngo baterwa utwatsi n'abenjeniyeri bari kubakisha muri urwo ruganda. Ibi ngibi baribaza iherezo ryabyo ni irihe? Aya mazi bavuga yuko ngo iyo afite pression nini cyane arenga imbibi ngo akagera mu mirima y'abaturage, ndetse akaba yasenya n'amazu yabo, ibikorwa remezo byinshi bikahangirikira. Aha ngaha ni mu karere ka Kicukiro. Twagerageje kwegera umuyobozi w'akarere, dushaka umuyobozi wa état civil, ariko mu by'ukuri ntabwo twabashije kubonana nawe ku bw'inshingano z'akazi yari afite. Ariko abaturage bakeneye kurenganurwa kuko aya mazi abateje ikibazo gikomeye cyane. Bavuga yuko n'imiyoboro yabaherezaga amazi yo gukoresha mu rugo nayo yapfuye. Barasaba ko barenganurwa rwose, aya mazi abateje ikibazo. Nk'uko mubibona, baragerageza kwirwanaho, bagerageza uburyo bayafunga, ariko ibingibi ni amatakirangoyi kubera yuko ibyo bakora byose ni ukwirwanirira, ndetse hari na risque z'uko bashobora kuba babikora bakangiza bimwe mu bikorwa remezo, nko kuba babikora batabiherewe uburenganzira, ugasanga bagize ibindi bintu bangiza. Umuyobozi w'inzego z'ibanze yagerageje kudusangiza iby'uru rugendo, atubwira igihe bimaze, atubwira yuko bimaze ngo ibyumweru 3. Yatubwiye yuko ibingibi nyuma y'uko bibaye bagerageje guhamagara abo Bahinde kugira ngo babafashe, ariko byabaye ikibazo. Umuyobozi w'aba Bahinde ndetse ukuriye n'ubu bwubatsi n'iyi site iri hano ruguru yayisobanuye avuga yuko ibyo ngibyo ngo ari ubuyobozi bugomba kubyitaho, ndetse anavuga yuko bo contrat yabo ngo ari iyo kubaka urwo ruganda. Ibyo ngibyo ngo ntaho bahuriye nabyo, ngo ni accident mu yindi. Uko niko umuyobozi wo mu nzego z'ibanze agerageza kubisobanuramo. Ariko abaturage bo, nk'uko mubibona, bafite ibibazo kandi barahangayitse, kuko abaturage bo ntabwo bifuza icyatuma akazi kabo kadindira. Bavuga yuko aya mazi ariyo abafasha gufura, akabafasha guteka, akabafasha gukora ibikorwa bya buri munsi. Namwe rwose murabibona, ibikorwa by'isuku byarahatikiriye. Uyu nguyu ni umuturage wari ufite indobo, muramubona arimo arafukura, afukura iriba, afukura kugira ngo arebe yuko yavoma, kugira ngo arebe yuko yagerageza kurekereza amazi, agashyiramo agatiyo, akarekereza umwanya uri bukwirane n'iriya ndobo. Tekereza igihe biri bumusabe n'igihe biri bumare. Ni inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba nk'uko mubibona. Buriya twasanze arimo gufukura kuriya, afukura kugira ngo arebe yuko ayo mazi yaza kugerageza kuzura muri kariya kobo ari gufukuramo. Ndetse anavuga yuko bimutwara igihe kugira ngo ayo mazi abanze gucayuka, kugira ngo abashe kuyatwara, kugira ngo abashe kuyavoma, ndetse ajye kuyakoresha mu bikorwa bye bya buri munsi: guteka, Gufura, koga ni ikibazo gikomeye cyane. Ayo mazi ndetse yatije umurindi inzira ya regard ndetse na bordure, aho amazi y'imvura yacaga mu by'ukuri. Ahubwo ayo mazi, imvura yaje kugwa isanga ayo mazi ya WASAC yarafukuye inzira nini cyane ngo aza kurenga imbibi agera ku muhanda. Ibi ngibi murabibona rwose, byaje kugera aho amazi acika. Amaze gucika yaje kuzura umuhanda, aza kuzura umuhanda, bordure ziruzura. Murabibona uko imodoka zatambukaga mu mugoroba washize. Imodoka ni uku nguku zatambukaga. Byatumye ubwo twanyuraga aha hantu tugasanga bimeze gutya, byatumye twibaza: esike kubera iki imodoka zica aha hantu bikagenda gutya? Kubera iki umuhanda urimo kuzura amazi, bordure zikuzura gutya? Turibaza: ese ikibazo cyaba ari uko bordure zazibye, kandi tuzi yuko Umujyi wa Kigali ukora isuku buri munsi? Ibyo ngibyo ntibishoboka, kubera ko Umujyi wa Kigali ukora isuku buri munsi. Ahubwo ikibazo cyaje kubaho ni akabazo k'ayo mazi, ndetse abo Bahinde aho bari kubaka bagiye bahashyira ibitaka byinshi, amazi aragenda arayoba inzira yagombaga kunyuramo igera inzira ayo mazi yagombaga kunyuramo kugira ngo agere muri bordure. Biza guteza ikibazo cy'uko amazi yaje kuyoba bitewe na rya taka bari barimo barabenura aha aho ayo mazi asanzwe aca, ndetse ari naho mu nzira yayo ya buri munsi yari yaragenewe, ubwo hacishwaga inzira ikomeye cyane iyobora amazi ubwo VUP yabikoraga. Ibi ngibi rwose ni ibintu birimo gutungurana cyane, kandi bidakozwe mu maguru mashya byaza kuza guteza ikibazo gikomeye cyane, kubera yuko ubuzima bw'abaturage bafite ubwoba n'uko aya mazi anytime ashobora kuza akaba yakinjira no mu nzu, ndetse za nzu zifite ikibazo, izo twakwita ngo zituye mu manegeka, izo nzu zikaba zaza kuhatikirira, bikaza kuba ikibazo gikomeye cyane. Ubu ngubu murabibona rwose, imvura yo iyo iguye birazamba bikaba bibi cyane. Ubuyobozi buri mu nzira yo kubitunganya, ariko twari twahaciye turareba, turavuga ngo aya makuru, nk'uko mukurikirana uyu muyoboro wa Wakura Rogers, iyi ni gahunda yo kubahereza amakuru yo muri karitsiye, amakuru yiriwe. Inkuru nk'izi ngizi mugomba kuzikurikirana buri uko bwije n'uko bukeye. Twarebye turavuga ngo reka ibi bintu tubibasangize. Ahari wenda birashoboka kuba udatembera ngo urebe uko ibintu bimeze, ariko ibi ngibi ni ibintu byabayeho, ariko ni ibintu nanone ubuyobozi bugomba gukemura nk'uko butajya budutenguha, butabara aho rukomeye. Tukaba twizeye yuko ubuyobozi hari icyo bugiye gukora kugira ngo ibi ngibi bikemuke, kandi na bariya Bahinde barimo barubaka nk'uko mwabibonye, nabo tukaba twasaba na abashinzwe ibikorwa bya maintenance ndetse n'abashinzwe ibikorwa by'ubwubatsi muri department zibishinzwe ko bazajya bareba esike ahantu hagiye gukorerwa izo road project bazajya bifashisha aba engineer, aba topographe baba expert, bakabasha kuba bapima bakareba mu mbago zabo, ndetse no mu gihe barimo gusiza ya mamashini yabo, amamodoka yabo, bakareba esike bimeze gute, nta kintu bizabangamaho, ntabwo ibikorwa remezo bizabangamirwa, ntabwo ubuzima bw'abaturage buzabangamirwa, bakaba bagerageza byibuze uburyo bakifashisha n'ibindi bintu by'ibanze by'ibikoresho, harimo amamodoka adashobora guteza ibibazo, ya mamodoka adafite imbaraga nini cyane zishobora gutuma ubutaka butigita ndetse bukaba bwasaduka. Ibyo ngibyo murabizi ko ari ibibazo bikunda kubaho cyane iyo bidakurikiranwe ngo byitabweho. Nizo mpanuka nk'izi ngizi zikunda kubaho, ni hahandi usanga amazu kubera umuvuduko, umutingito waje kuba bitewe n'amamodoka akomeye, nka za modoka ziremereye cyane z'amahoho. Ibyo ngibyo nibyo bintu bikunda gutuma rimwe na rimwe haza kubaho ibibazo nk'ibi ngibi, ariko ntabwo twavuga ko ari ibintu bihoraho, ahubwo Leta nk'uko idahwema guhwitura abantu no gukurikirana ibikorwa nk'ibi ngibi. biba byateje ikibazo abaturage. Ikomeza kubikora amanywa n'ijoro, ariko ni nayo mpamvu abaturage, nubwo ibibazo bimeze gutya, ntabwo bacitse intege, bakomeje kwizera yuko biri buze gukemuka, ndetse ubuyobozi bukuru bwo hejuru hari icyo bugomba gukora mu gihe gitoya cyane, bafite icyizere. Mu by'ukuri dutera iyi ntambwe tukareba bino bintu, ntago byari ibintu twavuga yuko byabaye par hasard, ahubwo twatekereje turareba: eske mu duce dutandukanye, by'umwihariko hano muri Kicukiro, ni hehe hantu iyi mvura irimo kuvugwa gutya, cyangwa se iyi mvura igwa gutya, ni hantu yaba yagera yateje ikibazo? So muri uku gutembera turareba dusanga aha hantu mu by'ukuri byaje kugenda gutya. So turavuga ati: "Reka dutunge kamera turebe eske ni iki twakereka abantu bari ku muyoboro wa YouTube, abakunzi bacu, abantu bakoze subscribe, ni iki twakora, ni iki twabereka anytime, kugira ngo natwe byibuze ntitubatenguhe, tubabere aho mutari, tubabere aho mudashobora kugera." Birashoboka yuko aho muri hose mu kazi, aho muri mu bikorwa byanyu bitandukanye bya buri munsi, ushobora kuba udafite umwanya wo gutembera, ushobora kuba uri muri banki, uri muri office, uri mu bucuruzi bwawe butandukanye, uri mu isoko, uri mu nzira, uri muri basi, wafashe urugendo rwo mu ntara. Ariko aka kanya twakubwira yuko aka kanya aho uri urimo urakurikirana ino nkuru, twakubwira yuko waba warakoze subscribe, ntabwo tuzagutenguha, tuzakomeza kuguhereza izi nkuru nk'izi ngizi cyane kugira ngo ushobore kuba waba update, ukomeze kugendana n'igihe mu ma angle yose ashoboka. Tunaboneraho gushimira wowe wakoze subscribe udahwema kudukurikirana, tukubwira ngo uri umuntu w'umugabo cyane kandi wakoze igikorwa gikomeye cyane, kuko ni itafari rikomeye wateretse kuri uyu muyoboro wa Kura Rogers, umuyoboro utazagutenguha, umuyoboro uzakomeza kukubera aho utari, uzasubiza ibyifuzo byawe. Ibi ngibi tubikora ku bwawe, tukabikora no ku bw'ibyifuzo byawe byose. Aya ni amakuru yo muri karitsiye udashobora kubona ahandi, udashobora kubona ku zindi content. Nitwe twenyine turi hano kugira ngo tubahereze ya makuru acukumbuye, ya makuru y'imvaho, ya makuru utamenyereye, utari usanzwe ubona. Turabashimira cyane kandi tunifuza yuko mwakomeza kureba ibyo dukora cyane kenshi. Hari igitekerezo mufite kuduhereza, mwaca muri comment mukaduhereza comment, like, share, mukayisharinga iyi video ahashoboka hose, mu rwego rwo kugira ngo mukomeze gushyiraho itafari ku bashuti bawe, kugira ngo bakomeze nabo kuba update, bakomeze kureba izi nkuru nk'izi ngizi, nabo babimenye, bamenye ibyabereye muri Kicukiro. Hari abantu bakunda Kicukiro, Kicukiro bayisura, bayitemberamo, ariko batari bazi yuko imvura yaguye muri Kicukiro iri kuri uru rwego. Ibi ngibi ni mu rwego rwo kubika history no kugira ngo mu gihe nk'iki ngiki tuzamenye yuko mu mwaka wa 2024, mu kwezi kwa 10, haguye imvura nk'iyi ngiyi, iza kuzura, bordure zirarenga. Yeah, it's a history. Turi kubaka history, tukubaka amakuru agezweho kandi amakuru atazibagirana. Yes. Mu by'ukuri turabashimira cyane kuba mukomeje mwarebye iyi video mukayirangiza. Ya video nk'izi ngizi nakagaruka, tuzakomeza kubibahereza cyane, ntimuzadutenguhe, natwe ntituzabatenguha. Ya inkuru nk'izi ngizi ntakagaruka kuri Wakura Rogers. Ya tuzakomeza kubibakorera aho mutari, kandi Imana ikomeze kubakikiza mu byo mukoramo byose, muhahe muronke, amahirwe n'imigisha biva ku Uwiteka bikomeze kubakikiza. Waba uri mu rugendo, safari njema, uhahe uronke, Imana ikomeze kubakikiza. Nanibutsa abantu bakoze subscribe, dear friend, mucekinge murebe eske waba warakanze akazogera, ukanze inzogera kugira ngo update nk'izi ngizi zikugereho. Check, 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 reba neza nimba warakanze inzogera kugira ngo inkuru nk'izi ngizi ntizizagucike. Jah bless you. Yeah, nari ndi kuri microphone, nari mpabaye kuri tele. Mwakoze gukurikirana video nk'iyi ngiyi. Wowe wayirebye ukayirangiza, ukicara ukayireba, Imana iguha umugisha, kandi ibyo ukoze aka kanya nawe uzabisarura imbere. Ciao ciao.